Guys, dore ngicyo bari kuvugamo iby'ibiryo. Iby'ibiryo nini yacyo wagira ngo cyarahubye. Cyo cyo cyo, ibintu byose yabitereye ha ha dahera ha. Cyakora hari igihe abantu bazagira ngo akaboko kazatunga abandi, ariko igihe kizagera. Aha. Ah, naho se nawe koko umuntu azahera ku wa mbere akaboko ni we, umuntu agere ku wa kabiri akaboko ni we. N'abantu twarakomeye. Uritonganya, hari ibiryo nagusabye. Nyaruka guhaha gihe. Ntiwongere kumahira. Si njyewe wigwanaho, si njyewe wihiringa, si njyewe iki. Hari igihe Ntiwongere hari igihe kumahira. uzankenera. Ntiwongere korusa. Cyo mbwira ahantu voka yanjye igiye. Cyo ntabwo rireba pe, ni ukuri kw'Imana do. Nakwihanganiye byinshi, ariko voka yanjye Vuga vuba nitaboneka urangize ntabwo sha, rireba. nkusubize kare, ntabwo ushaka gutera nawe amahane. None Cyo gutumura iryo wa murima wa Kamaru, uzi ko yahise awuteza mwa yawugurishije se? Byagenze gute? Ayiwe, ngo wa mwana we burya yari yagiye mu maperime arashya, agiye bwa mbere arakora irashya, provisoire irashya, ngo none ngajya mu by'amamodoka. Yari yishinze wa mwana wo kwa Geregwari, ngo kube Geregwari we icyo kibuto kijyanye. Ubu iki cyana ni Rero wa mwana wo kwa hajya nari mubwiye wo kwa Geregwari. Wo kwa Geregwari yaramwishinze se kubera we yari afite amafaranga, we afite n'ubushake bwo gukorera perimi, aragenda ahita ayinyukuzamo, ahita ayitoraguramo, nawe ati ndegera perimi, ateza ubusambo umugabo, umwana akora ishya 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 gutyo. Voka yanjye nibura nirirema. Zibashandagira ngo nkumenyeshe ko nabyutse ndyamye, nta voka yawe nafashe mu kanya. Rwa ruhungu rwa rumwe kibihira si wowe yaje aje gushaka ya namubwira ngo shanura aryamye, akaza numva ajya mu byumba byawe aca ko hari voka yawe nariye, kandi narabivuze agakungu kawe na kibihira. Kibihira aza yinjira mu cyumba cyaza gushakisha, uranshinja voka wayifatanye cyangwa ruvuyeyo runyweye amagwingi mu korusa gusa. Urakoze, urarogoswe, uravuze, urarutse, ukoze byose. Ibi ntibizashoboka, ntibizashoboka. Bizashoboka sha. Kibihira se Ubu si we mufatanya. Utanera umwaka ahubwo se. Uyu murumuna wawe, ibintu musigaye mwigwamo. Asigaye acuruza iki sha kibihira, ko mbonye azana amasafuriya sha? Ahubwo se Yari yakurikije wa muhungu wo kwa Kamari ngo nanjye ndiga perime. Nibyo ndamubwira, so wenda gushuka papa ngagurisha umugabane wawe ngo ujye kwigira perime, uzigira perime muri bene mama wari watunze igare. Reka ibyo tubyihorere mwana, reka twishyigikire agakoma wenda n'ubundi ibyo kwiga uvuga abantu banagutera n'umwaka. Genda uzane nimba ubusa azakizwa na moto, moto wayirya wayimaze. Dore isafuriya iri aho ngaho hepfo mu gahage, niho nayo nayisize. Ahagana hehe? Ntabwo nayo nayisize aha Hari nayihari iri mu gapara. Ubuse tuvuge ko yagiye cyangwa nyiramariza yayitije mwana shamani? Ibi bintu ntabwo ari se nese, ubu turirwa tutabifite y'agakomo. Utuvoka nariye ko uyu munsi twanteye inzokara. Uriye he se kandi? Waretse hari akavoka mu kanya mbonye mu gakapa, none kanteye ubuyoka. Sinari nabivuze wajya uhwinini we kari kibihira wayiriye. Ibi bintu nzabivamo, ese uzabivamo? Umuntu inzara iba yamwica, ukararika avoka hariya mu bukapa, wumva. Waretse uburara wa mwana we, waretse uburara, waretse uburara. Oya, buretse nawe zibaho, uzongera gushinja umuntu ibintu utamufatanye. Kibihira ntakikemuriye, si njye wari wabeshyeye, kandi umunsi umwe nzagukuramo nyababyeyi. Waretse ubwo Ubyiturikire. bujura wa muhungu. Oya sha, reka nkubwire, inzara yari yanyishe, nta kuntu nabona icyandamira nkindanye, dore nta kuntu nako kanteye inzoka. Bya voka azagura ibindi, reka tube twiganirira ibindi. Sha wajya no kunya, njye ndumva bikaze kamye bufuro. Genda urye voka yanjye sha. Urujura nari nabi wowe na kibihira agakungu mufitanye. Ese kibihira ko mubana kari umwana nk'abandi ko muvukana wa? Ntiyayiriye se? Ariko buriya bujura se waba Vukane n'ibikeri kavuna umuheto n'isoni. Ese nese ubu turirwa tutanyweye agakoma? Ubu se ifu yari iri aha ngaha iri he? Nayo baribye se. Abantu baba bashaka intambara gusa nangaha hari abantu ino nzira irimo abazimushana. Ahubwo se reka nkubwire iby'amasafuriya, reka tube tubyiranganyije mwa. Ubu nta n'agacupa mwa, ya mafaranga mutinya Samu yari aguhaye mwa. Ahubwo reka tugende tumufatire kuko mbonye banacanye Urenda ngo ngaguheze mwana. Mwana, njye ntabwo yameze. Aya tugenda guha Tugenda amafaranga ahubwo. yawe. Mwana, gahunda ni Gahunda ni iyi sha. Tugende mwana, ubu umuntu Gabanya imibindi wakigoryi, wagiye gahoro badasita ziranageze nda Gitangiye kurya. Genda ushomboka, genda ushomboka. Ubu uretse tubagwiririze, dore ngicyo bari kuvugamo iby'ibiryo. Nka zinda nini yacyo wagira ngo cyarahubye we. Ubu umuntu aba yishongeye. Nawe se umuntu azahera mu gitondo atarya, bya biryo biracyarimo? Bishobora kuba birimo sha. Ah, ibiryo byo kabizanye. Bizane, nta kibazo. Mwiriwe. Yego. Komera cyane. Komere. Komeraga. Uraho mwa. Tekanya amadeni. Ibintu byo kurya. Tesha. Yego. Ariko waratunyaze. Dore agatebe. Oya, njye nubwo unyigiraho umuntu wahatari, waratunyaze mwana. Ntabwo ushaka kwicara mwana. Kubera iki? Tuje kwishyuza, nta kindi. Mwishyuza? Turishyuza, nta bintu by'amagambo. So Nta kuki ujya mu amadeni cyane uguze uko umuntu Namwe mune mugasonga. Oya, nta we nakwiseka kanyamadeni. Usha, ntabwo ujya mu amadeni. Izina Reka. ryawe. Njye ntabwo njya nambura. Ntabwo. We ntukabe nk'iki gihwinini nyine. Ahubwo Ariko mana ntibabe baretse iby'amadeni, hoshi uzane agasafuriya twirire ibiryo byacu. Genda uzane turye nyine. Uzane turye. Ibiryo. Mwana. Ntabyo. Ese ibyo bavuze ntabwo uba Igihe umwana wavuze ntabwo uba wumva. Genda uzane ibiryo, mana. Cyarananyaze kigashaka no kwigwa kibwejagura. Genda uzane Ese ibiryo. uje kwenda? Mani, mumureke amanza nyongorere cyangwa akumve. Mwongorere kabuno kwiga. Aramwungura si biki, habe harimo n'amafaranga mwana. Vuga cyane ariko twumve. Mwese mwa Ni amabanga Namubwiye ngo ibiryo nasize babiriye. Ese genda uzane isafuriya. Genda uzane niba ibiryo. bitarimo turabonana. Urabona twebwe dushaka utwo Nta mikino shaka igihe. Aretse kukwigwa aba arenga iyi safuriya iherukaho ibiryo. Nayo wayikombye mwa. Ariko mana, abantu bariba, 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 bariba. Isafuriya Bariba. iherukaho ibiryo koko. Koko. Iyi safuriya si yayo ntitwashakaga tukayibura. Biteza Se mwanya wacu. ibyo waje kureba uko wasanga kamariza yatije. Vuga Isafuriya ntabwo wicaye. ari iyawe. Vuga wicaye sha. Ntabwo ari iyacu. Se wa munga niko isa nk'iyacu. Iyacu ureba ahandi uwo wayikubise umuti. N'imbere y'Imana do, ntabwo ari njye wayibye. Ninde wayizanye hano? Do, ni ukuri kw'Imana, ntabwo iyi safuriya ari njye wayibye. Wapi no sa Jya uvuga wicaye. Oya, Nawe oya, ntajya avuga yicaye, umuntu uvuga. Mu bagabo ujye wicara, ujye uhaguruka mu bagore uri kumva wakigoryi. Oya, buretse tureke. Urenda gukora iki wakigoryi? Ntabwo ariwe ndi kuvuga Kuba isafuriya yacu mwayibye, muracyo muri kuganira. N'ikimenyimenyi baza uyu mujyama. Ni rwa jambo ari hano, mwese muri imbwa, muri imbwa mwese. Turatetekesha. Isafuriya igira ahangaha ite? Ariko se ba bro, ko ni ukuri kw'Imana sha, ibyo nkora byose ndarengana ngo shimwe, ariko reka da. Kuva mu Ubwo gitondo ko sha. mbizi iki? Oya, reka kuva mu gitondo wari uri ahangaha, uno mujuru uri aha. Tuvugishe ukuri, nge tutagiye mu bintu by'amahane, mu kanya nari ndyamye numva azanye ibintu bikomangana nk'amasa. Njyewe? Wowe. Yego rata, wowe Wowe wihakana. wowe Arangije araza. Araza n'inzara yose, aza yinura ngo namuririye vo, kumbi we avuye no kwiba. Nge ngira ngo avuye guhinga, wabona n'agasuka azanye yarakira, kandi narabivuze ubujura bwanjye. Oya, iki kireba nk'abajura. Kibeshya kivuga kirashaka inkuru. Iri jisho urabona ari iry'umuntu muzima, si Gusa umva, iry'abajura. ndagira ngo njye mbasabe imbabazi kuko si ndi umujura, mumbabarire, ndakubwe wenda njye Rata, igendero uri n'agatabo. Kanjye kwimatatura. Icara. Icara we, Tujyaye icara Mariya. tujye wanjye. Ndenda kunya. Kanyamagara kanywa ibintu. Ni aho ngaho. Basi wicara. mureke njye kunyara. Ni aho ntabwo. None se muzaba kwiba ubugereho ute wabyigesha? Mbabarira, mbabarira, mbabarira sha. Safuriya yanjye ninde wayisohoye hano? Safuriya. Safuriya nye. Azasosa inguyu Ntabwo isuri. mwumva. Eh? Hajya ngo uvuze isafuriya. Isafuriya nyine. Burya umusaza ararengana. Isafuriya. Isafuriya. Gifate nyine. Gifata. Isafuriya wayikoresha. Isafuriya yanjye ninde wayisohoye hano? Ni Nyine isafuriya Isafuriya wayikuye. Wagura isafuriya ufite uruhu. Ntagira urugo sana, iyi urabona ari. Subiza isafuriya wayikuye he? Wabonye aho bagura amasafuriya ashaje? Ariko amasafuriya ashaje muno occasion z'isafuriya ntaziba. Ziba uravuga iki? Tugenda sha. Wagiye. Tujya he? Twagiye mabere. Twagiye, ureka ibintu byo Ariko kugira urenda mwana.